bizatuma nawe uba agaciro, bizatuma nawe uba ifeza rifite umumaro, bizatuma nawe uba veso cyangwa igikoresho kizima gifite umumaro mu bihe bisa nk'ibi, muri urwo rugo mu bihe bisa nk'ibi, aho uri hose, kubera kwegera ibuye rizima nawe uzaba umuzima, urugo rwawe ruzaba ruzima, abana bawe bazagendera mu nzira ijyanye, business yawe izaba nzima. Amen. Kubera ko ngo uzaba uw'igiciro cyinshi. Amen. Tugarukira Uwiteka ariko atari ukwigarukira gusa, atari ugarukira Imana gusa, haba hari icyo tugomba gukora. Tugarukira Uwiteka tukemerwa imbere y'Imana kubw'amaraso ya Yesu, ariko hari icyo tugomba gukora. Tugomba guterana ishyaka ryo gukundana. Iyo twasobanukirwa urukundo rw'Imana, natwe turugaragariza abandi. Turabasuhuje nanone inshuti zacu badukurikira kuri Alpha Foundation Family Ministry. Twongeye kubaha ikaze muri kiganiro cyacu cya buri cyumweru, tubishimira kandi tubabwira ngo mukomere aho muri hose. Aho muri hose Imana ibane namwe kandi ibagirire neza. Ni Imana yo kwizerwa, ni Imana idahinduka uko yari niko ikiri. Turayishima rero uko itwitaho ku munsi, iki ni icyumweru turangije. Hari impamvu yo gushima, hari impamvu nyinshi nawe ufite kuba washimiye Imana, kuko ibyo yagukoreye ni byinshi. Hari ibyo ubuzi, hari n'ibyo utazi, ariko turayishima kubwo ubuntu bwayo n'imbabazi zayo ngo zitwungukira buri gitondo. Nka famille yanjye rero natwe turabashimiye kandi turabaha ikaze muri kiganiro, aho turuganire ku ijambo ry'Imana rigenda riduhishurira ubushake bw'Imana muri iki gihe. Ubushize twaganiriye kugarukira Uwiteka n'inyungu tubifitemo, ariko no uyu munsi turaza gukomeza tuvuga ngo kuyegera. Twayigarukira ariko noneho tunayegera. Hari uko wagarutse ariko ukaba kure yayo. Ubu none n'ukigarukira tukanayegera. Birasaba iki? Mu bwiza bw'Imana hasaba iki? Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Reka nsabe yanasenge asengera ikiganiro tugiye gukora muri aka kanya. Imana imumugisha. Murakoze cyane, reka dusenge. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe, turagushimiye ko iki gihugu cyacu kiri amahoro, nta ntambara dufite. None Mana, turagusabye kugira ngo Mana muri iki kiganiro n'abadukurikira bose ubane nabo. Reka Mana ubahereze umugisha nyuma y'iki kiganiro, kandi Mana natwe dushoboze kandi udufashe kugira ngo twumvire mu kugarukira Imana. Akoze Mana, akoze Data, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen. Imana yabukiwe. Imana yacu ni Alpha ni Omega. Hakarimba bakavuga ngo you are Yahweh and you are Yahweh, Alpha kandi uri Omega. Reka tukaririmbe muri aka kanya dutangira ikiganiro cyacu. You are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Tonyere nimwe. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Imana, uri Imana, uri Imana ikomeye, Imana igira neza, uri itangiriro kandi uri iherezo rya byose. Tukuzamura icyubahiro muri iki gitondo, turagusaba ngo ubane natwe mwami, reka uvugane natwe, tube ibikoresho byawe muri aka kanya. Iri jambo tugiye gusangira turagusaba kugira ngo Mana ishobora byose tube tube ibikoresho byawe, tube umuyoboro wawe, kugira ngo uzaryumva wese Mana rimuhindure, rimubohore, ritume Mana ishobora gusobanukirwa ubushake bwawe ku buzima bwe. Urakoze kuri Imana, urakoze kutugirira neza, urakoze kutwitaho, uri Alpha kandi uri Omega, niwe tangiriro n'iherezo rya byose. Kandi mwami tugushyize hejuru mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubisenze, amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro, ikwiriye guheshwa icyubahiro, ikwiriye guhabwa icyubahiro cyose mu buzima bwacu. Niyo mpamvu tubyutse tuyihimba, tuyiririmbira, kuko indirimbo bigaragaza umunezero umuntu afite mu mutima we. Uko byagenda kose rero aho uri hose, ijambo ryo ravuga ngo mwishime, ngo ndetse namwe nongenda bivuze ngo mwishimire mu mwami. Amen. Twagiye tuganira muri iki cyumweru ku ijambo ry'Imana, amaverse anyuranye tubohereza buri munsi, ariko none uyu munsi twayahuriza hamwe kugira ngo twumve icyo Imana yashatse kutubwira, koko twumve ukuremo iryawe, hanyuma utanye no kurishyira mu bikorwa. Ariko ijambo ry'Imana rihora rizima, ni Alpha, niryo tangiriro n'iherezo ry'ibintu byose, ni Yesu. Uwo Yesu rero iyo yaje mu mutima wawe araguhindura, ukaba noneho uwashaka, ugakora ubushake bwe, noneho ukagendera mu nzira ze. Imana yacu ihabwa icyubahiro, amen. Twatangiye dusoma mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa 19 kugeza kuri 25. Havuga ngo nuko bene data, ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu, tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo, inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we. Kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana, twegere dufite imitima y'ukuri, twizera rwose tudashidikanya, imitima yacu ininjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi, n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza, ngo dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwasezeranije ari we ari uwo kwizerwa. Kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'imirimo myiza, twe kwirengagiza guterana hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo duhugurane, kandi uko mubonye urya munsi wegera, muba ariko murushaho kugenza mutyo. Imana yacu ihabwa icyubahiro, haleluya, amen. Iri ni ijambo ridusaba kugira ngo koko tumare amazi, kugira ngo twe kugira ubwoba, dusobanukirwe aho biva, amen. Ko hari isezerano rikomeye cyane Imana yakoranye n'abantu, ahubwo yohereza umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu yaraje amena amaraso ye kugira ngo utazongera kugira ibindi bitambo tujya gutanga. Kera batambaga ibitambo by'intama, ibitambo by'imfizi, abakene bagatanga inyoni, ariko ubu ntabwo tukibikeneye. Ngo hari umutambyi mukuru, ngo twinjizwa ahera hari ahantu mu kubaho kw'Imana hinjiragamo umuntu umwe gusa, umutambyi mukuru, aho mu isezerano rya kera. Ariko isezerano rishya ribereyeho Yesu akaza, yahise uwo mwenda wadutandukanyaga, watumaga tutagera imbere y'Imana, wavanyweho. Ntitugwiriye kugira ubwoba bwo kuza imbere y'Imana, kubera yuko Yesu yarabikoze. Niyo mpamvu tuzahora tumuvuga, niwe Alpha, niwe Omega, nguko tunyura mu nzira yaduciriye ariyo mubiri we. Yatanze umubiri we, amena amaraso ye ku bwacu kugira ngo dushobore kugira ubugingo. Kwegera rero Imana, kugarukira Imana, tugarukira inzira, tugahinduka inzira twagenderagamo, ariko tukegera Imana kubw'amaraso ya Yesu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ubwo nuko dufite uwo mutambyi. Yesu yarapfuye ariko ni muzima, wicaye iburyo bwa Data arimo kudusabira, amen. Ni umutambyi mukuru imbere, hejuru mu ijuru, udusabira. Niyo mpamvu nta bwoba tugira bwo kwegera Data. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo twegere rero dufite imitima y'ukuri, dufite imitima yizera, hanyuma ngo dukomeze kwatura ibyiringiro bizima. Ni ikintu cyangombwa cyane. Ese muri iki gihe aho ubona ibintu bigoye, watura iki? Kuko ikikuvamo akanwa kawe, ibyo kavuga birarema. Twature ibyiringiro bizima bihagaze kuri kwa kwizera kwacu,
yuko ko dufite uburenganzira bwo kuza imbere y'Imana, ariko cyane cyane ngo tujye tuzirikana ubwacu ko tugomba guterana ishyaka ryo gukundana n'iry'imirimo myiza. Amen. Tugarukira Uwiteka, ariko atari ukuyigarukira gusa, atari kugarukira Imana gusa, haba hari icyo tugomba gukora. Tugarukira Uwiteka tukemerwa imbere y'Imana kubw'amaraso ya Yesu, ariko hari icyo tugomba gukora. Tugomba guterana ishyaka ryo gukundana. Iyo twasobanukiwe urwo rukundo rw'Imana, natwe turugaragariza abandi. Ntabwo bavuga gusa ngo ngenda akijijwe ntegereje kuzajya mu ijuru gusa. Oya, hari icyo ugomba gukora ngo tugire ishyaka ryo guterana imbaraga, ishyaka ryo gukundana ndetse n'iry'imirimo myiza, kuko ngo twaremewe muri Yesu Kristo nk'abana b'Imana kugira ngo tugendere mu mirimo myiza Yesu yakoze tutarabaho. Muri Banyefeso 2:10 hari imirimo myiza ngenderamo, hari imirimo myiza nawe ugomba kugenderamo buri munsi. Iyo iri jambo riratwihanangiriza rero kumaramaza, twe kugarukira hafi, kuko twemewe tukajya imbere y'Imana kubw'amaraso ya Yesu. Ni iki tugomba gukora? Hari igomba kubaho itandukaniro hagati y'abana b'Imana kuko basobanukiwe impamvu bakijijwe, hanyuma n'abataramenya Imana koko, kuko haba iryo tandukaniro ryo zatuma n'abataramenya Imana bayimenya. Ngo dukomeze kwatura ibyiringiro. Ese ufite ibihe byiringiro muri iki gihe? Ese uterana ishyaka ry'urukundo rw'Imana? Ese imirimo yawe iragaragaza urukundo rw'Imana? Nicyo tugomba kwibaza. Ngo ariko aha narangirije ngo mubonye urya munsi, ko mubonye urya munsi wegera, duhugurane ngo cyane kandi ko mubonye uwo munsi wegera, muba ariko murushaho gukora ibi ngibi. Ubu ngubu aho ubona isi irimo guca mu bihe bikomeye, nicyo gihe abana b'Imana bakwiriye guhaguruka. Sibyo? Nicyo gihe abana b'Imana bakwiriye guhaguruka. Nicyo gihe abasore n'inkumi bakwiriye kugaragara. Nicyo gihe abazi Imana yabo, nk'uko akundi muri Daniel yavuze, ngo nubwo umwanzi azaza agakomeza gushyeshyenga, agatera ubwoba, akagaragaza ko hari byananiranye, ngo ariko abiringiye Imana yabo, abazi Imana yabo. Kumenya Imana yawe ni ukumenya aho wavuye, ni ukumenya ayo mbaraso ya Kristo, ni ukumenya uwo musaraba, none ugasobanukirwa yuko uri umwana w'Imana. Amen. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ngo noneho murusheho kugenza gutyo. Nicyo gihe tugomba, iki nicyo gihe itorero ry'Imana ryagombaga gukora cyane, kugira ngo noneho n'abataramenya Imana bayimenye. Ntabwo ari igihe cyo gucika intege inshuti yawe, ni igihe cyo gukomera, ni igihe cyo gusobanukirwa yuko hari umutambyi mukuru watanze amaraso ye kugira ngo twemerwe, twaremewe. Niba twaremewe rero, reka dukomezanye ngo tugira gute, ngo imitima yacu iminjiriweho gukurwaho kwimenyaho ikibi icyo ari cyo cyose. Nuvuga ngo hari ukuntu tugomba kwirinda, ngo n'imibiri yacu yuhagizwe amazi meza. Amazi meza ni iri jambo ry'Imana. Umwanya uha ijambo mu buzima bwawe niwo mwanya Imana ifite mu buzima bwawe. Ese warasobanukiwe koko ibyo Yesu yakoreye ku musaraba? Ngo hanyuma rero umenye ko utari wenyine, uri kumwe n'abandi. Duterane ishyaka. Ni igihe cyo kugira ngo twebwe abana b'Imana duterane ishyaka, dukomezanye, ngo mu gihe turimo kwegera wa munsi. Iyo urebye ukareba isi, ukareba ibimenyetso byose byanditse muri Bibiliya, ubona ko isi iri mu marembera. Yesu ari hafi kugaruka. Uko rero ari hafi kugaruka, ngo turusheho gukora ibyo, turusheho guhugurana, turusheho gufashanya, turusheho guterana ishyaka mu rukundo ndetse n'imirimo myiza. Imana yacu habwe icyubahiro. Reka n'abandi banyunganire. Katume Pastor Viviane. Imana ishimwe nk'ukuntu twakiriye Yesu kandi tukamwakira nk'umwami n'umukiza wacu. Tuba dukeneye kugaragaza urumuri, tuba tukeneye kubaho uko abandi batabaho, kuko uko ukurimo ntabwo aba ari muri mwisi, kandi isi izamenya Imana yacu kubw'imikorere yacu, kubw'imbuto zacu, kubw'ibyo byiringiro biturimo. Ntibazabona Yesu uturimo ari uko barebye ibyo mu mutima, cyangwa uko uba wihereye, cyangwa uko usabana, ariko ni ibikorwa nibyo bizabazana ku Mana. So muri ibi bihe ni igihe cyo kugaragaza iyo Mana ikurimo, ni igihe cyo kubiba imbuto, ni igihe cyo kugaragaza mu bikorwa, kugira ngo n'Imana twamamaze izina rya Kristo ahantu hose. Ni kenshi tubwiriza abantu, ni kenshi tuvuga Yesu, ariko ibi ni ibihe byo kugendana nawe, kugira ngo nabo tutabwiye n'abahakana
barebere mu bikorwa byacu, barebere mu mirimo yacu, barebere mu madecision yacu, barebere mu buzima bwacu bwa buri munsi. So Imana idushoboze gukomeza twera imbuto tunagaragaza urukundo rwa Kristo. Hari imbuto ariko hari n'ibikorwa, hari abababaye, hari abakeneye kubitureberaho, hari ariko ntiwanatanga uri hasi cyangwa washyitse intege, nta byiringiro bizima, nta byiringiro by'uko uzajya mu ijuru, nta byiringiro, nta mahoro, nta munezero, nta kwiratana, nta ibyo wakiriye cyangwa ibyo wahawe. So dukomeze twuzuze Kristo muri twebwe kugira ngo n'abandi bamurikirwe, n'abandi bagira inyota yo kwishimira cyangwa kwamvia ubuzima urimo kubera ibyo wakiriye. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Murakoze. Nkuko bavuze ubu ngubu dufite muri iryo sezerano rishya dufite chance nyinshi. Ntabwo wavuga ngo ntabwo ushobora kuvuga ubutumwa bw'Imana cyangwa se Imana ntabwo igusubiza. Ntabwo wabivuga ko yakungu mu isezerano rishya Imana yitanze amaraso yayo kugira ngo dukore iki, kugira ngo tubashe kwemerwa kandi tuvugane nayo ako kanya. Ariko kandi muri ibi bihe bikomeye ubu ngubu itorero cyangwa abantu bakijijwe cyangwa n'abaevangeliste cyangwa abandi bose nubwo twagombaga guhagarara tugashaka abantu tukababwira ko nubwo muri ibi bihe bikomeye Imana ishobora gukora no mu munota wanyu no mu bikomeye. Amen. Imana imugisha. Nibyo koko muri ibi bihe nyine niho tugomba kurushaho kugenza gutyo. Twarakomeje dusoma no muri Petero wa mbere igice cya 4, igitabo cya Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wa 7 kugeza kuri 16, ariko bose nabo tubasoma. Haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone ko mugira umwete wo gusenga, ariko ikiruta byose mukundane urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Mucumbikirane mukitotomba, kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana nk'uko bukwiye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Amen. 12 ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu, ngo mumere nk'abagushije ishyano, ahubwo munezezwe nuko mufatanije imibabaro na Kristo ya Kristo, kugira ngo muzanezerwe mwishima bihebuje ubwo ubwiza bwe buzahishurwa. Amen. 16 ngo ariko umuntu nababazwa wa 14 ubwo mutukwa babahora izina rya Kristo murahirwa, kuko umwuka w'ubwiza aba ari kuri mwe, ari umwuka w'Imana. 16 ngo ariko umuntu nababazwa azira kuba umukristo ntagakorwe n'isoni, ahubwo ahimbaze Imana kubw'iryo zina. Haleluya. Umurongo wa 7 uravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi. Tuba turimo kubivugaho ngo kandi ubwo riri bugufi ngo mugire ubwenge mwirinde ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Iyo bavuze ibisindisha ahangaha hari abantu bashobora kwibaza ko ari inzoga gusa. Ntabwo ibintu bisindisha mu buryo bw'umwuka ari inzoga gusa. Oya. Iyo umuntu yasinze wundi yanyoye inzoga yasinze, ayoberwa ubwenge, ntamenye akakora ibidakwiriye, ntabwo yikontrola, ntabwo abaza aho ari. Mu buryo bw'umwuka rero umuntu wasinze ushobora gusinda iby'isi, ushobora gusinda amafaranga, ushobora gusinda ibintu byose byatuma udasobanukirwa ubushake bw'Imana ku buzima bwawe, biba byagusindishije. Aha rero bavuga ngo mugire ubwenge mwirinde ibisindisha ibyo ari byo byose, ngo kugira ngo mubone mugire umwete wo gusenga, kuko iherezo rya byose riri hafi. Kuko turimo tugenda mu iherezo, kuko isi yari itaraca mu biyo nk'ibi ngibi. Ni ibintu bitagaragariza yuko tugomba kwitegura koko. Yesu ari hafi kuza. Abenshi turabivuga bakagira ngo niko byahoze. Oya. Ariko ibi bintu turimo gucamo bya COVID n'ibindi bishobora kuzaza nyuma byari bitaraba muri isi.
isi rero iri mu iherezo ryayo. Abantu tubimenye, twitegure, tureke kugerera muri ibyo bidusindisha, byaba inzoga cyangwa n'ibindi byose bituma ujya kure y'Imana, kuko ikintu kigusindisha gituma udasenga, kandi gusenga ni ukujya mu busabane n'Imana. So nuvuga ngo murinde ibintu byose bibasindisha bituma mutaba mu busabane n'Imana. Niki ijambo ry'Imana ririmo kuvuga. Amen. So ngo ariko noneho ikiruta byose mukundana urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi cyane. Urumva ko haraza bya bikorwa ngo ufite icyo ashoboye ugaburira, agaburira abandi, mbese ni bya bikorwa tuba turimo kuvuga. Hari ibikorwa by'urukundo tugomba gukomeza cyane, kwihatira gukora muri iki gihe kugira ngo birokore babandi, kuko bavuze ngo bitwikira ibyaha byinshi. Iyo umuntu umugiriye neza ataramenya Imana, ahita kubaza iyo Mana yawe. Imana yacu yabwa icyubahiro. Noneho nawe ukamubwira iyo Mana iyo ariyo. Imana yacu yabwa icyubahiro, kuko ni Imana nzima, kuko bayakubonyemo Imana, abakubonyemo icyo adafite. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ngo nuko rero urukundo rutwikira ibyaha, mucumbikirane mutitotomba. Ngo umuntu navuga avuga ibi byabwirijwe n'Imana. So buri muntu wese n'Imano ye ayikoreshe muri iki gihe, ayikoreshe kugira ngo abantu benshi basobanukirwe Imana, bamenye urwo rukundo rw'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngo bakundwa rero, mwe gutangazwa n'ikombe ririmo kubagerageza muri iki gihe. Turimo kubona kuko muri ibihe bya nyuma ikombe iri kuvuga umuriro mwinshi cyane. Hari umuriro mwinshi cyane urimo kugerageza abana b'Imana. Ubu itorero abenshi ntabwo barimo guterana, abandi bari bazi se bizagenda gute. Hari umuriro itorero ririmo gucamo, ariko Yesu yaravuze ngo nimwaca muri uwo muriro ntimuzatinye, ntibibatangaze. Rero n'ijambo ry'Imana yatubwiye ntidutangazwe n'ibyo bigeragezo turimo gucamo bikomeye cyane biri hagati yacu, ngo tumene nk'abagushije ishyano. Ntabwo ari ishyano ryaguye, Yesu aracyari ku ngoma. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ngo ahubwo munezerwe kuko igihe kiri hafi, kuko mufatanije imibabaro ya Kristo. Niba ko kurimo kubabara uri kumwe na Kristo, ubabara kubera Kristo, munezerwe kuko ntabwo uri wenyine, umwuka w'Imana ari kuri wowe. Ngo ariko umuntu nababazwa azira kuba umukristo ntagakorwe n'isoni. Niba abantu barakwanze ngo kubera yuko udakora nk'ibyabo, niba abantu batakwemera ngo kubera ko utagendera mu nzira nk'izabo, ukumva ko byakubabaza, Imana irakubwira ngo ntubabare, ntukorwe n'isoni, ngo kubera ahubwo wowe uhimbaza Imana kubw'iryo zina baguhora, iryo zina uzira, kuko igihe kiri hafi. Nshuti zanjye, reka kuko nimo twegera Imana twomatane nayo, kuko igihe kirimo kugenda cyegera. Ariko ngo tugire ubwenge kugira ngo tuve muri bya bindi bisindisha, bya bindi bituma tuva mu busabane bw'Imana, tugerageze none dushobore gusenga. Ubu amatorero menshi cyane muri iki gihe usanga yafashe igihe cyo kwiyiriza no gusenga iminsi 40. None mu itorero ryacu muri Zion twaratangiye iminsi 40, kuko buri mwaka haba hari igitambo ugomba gutanga, igitambo cyo kuvuga ngo Mana warandinze. Ariko haba ari igihe cyo kugira ngo wegere, wongere urebe bwa busabane bwawe n'Imana, wongere usubire murebe koko kugihagaze neza, kugira ngo uzashobore gutangira undi mwaka mwiza, umwaka neza. Imana idufashe, kubera yuko ni ibihe bikomeye turimo gucamo. Ibi bihe rero ntabwo ari ibihe byo kujya kure y'Imana. Niba twarayigarukiye, ni ibihe byo kuyegeraho, kuyegera cyane, kugira ngo idukoreshe ibikomeye bituma abantu basobanukirwa urukundo rw'Imana. Amen. Amen. Reka Pastor Viviane akomeza nyunganiza. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ni ubuzima, nk'uko turya saa sita nimugoroba mu gitondo. Ijambo ry'Imana kandi niryo ridutunze, niryo ridukomeza amagufa, niryo ridukuza. Hano haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi. Kuri Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wa 7, ngo nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone ko mugira umwete, uko mugira umwete wo gusenga. Bivuga ngo iherezo rya byose riri hafi. Turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe bitoroshe, turi mu bihe igihe cyo guhangayika muri isi bizarangira ibintu byose. Bivuga ngo nidukwiye kubaho tudamarara, nidukwiye kubaho twumva ko ubuzima ari ubu gusa. Ngo ariko ngo tugire ubwenge bwo kwirinda ibisindisha. Ibisindisha ni ibiturangaza, ibisindisha ni uguhangayika n'ubuzima, ibisindisha ni ibidutwara kure y'Imana, ibisindisha ni ugutwarwa n'akazi gusa, icyo ari cyo cyose gifata umwanya w'Imana. Ngo kandi ngo tubone uko tugira umwete wo gusenga,
bivuga ngo ikintu cya mbere cye tufa gusenga nibyo biturangaza, nibyo twashize imbere, nibyo twagize nk'ibigirwamana, abana, umugabo, akazi, ubuzima, bigatuma tutagira umwete wo gusenga. So tugira ubwenge bwo kwirinda, atari uko umuntu tumenye uko tubaho muri ubu buzima, ariko tugira umwanya wogije wo gusenga. Kuko iyo umuntu asenga abagaburira umwuka we, abagaburira ubuzima bwe bwo mu mwuka, kandi esprit y'umuntu niho uzakomeza ukabaho. Ntabwo ari umubiri tugaburira, ntabwo ari amarangamutima, ntabwo ari ubugingo, ariko umutima wacu cyangwa esprit yacu niyo izabira imbere y'Imana. So tugire ubwenge bwo kwirinda ibitujyana kure y'Imana byose, ngo ahubwo tugire umwete wo gusenga kugira ngo tubone. Bivuga ngo hari igihe umuntu akubwira ati sinzi uko nsenga, ntangira gusenga bitagira iki, nuko haba hari ibintu byukuzuyemo, akavuyo, akajagari, bamvuze ibi, byagenze ibi, amakuru agezweho. Hari ibyo dukwiye rero kwirinda ibidusindisha. Hari ibyo uha priorite, nako uha umumaro, niki byo gutekereza, niki wiri gutekereza, niki kiguhangayikishije, mfite amazangahe, hanyuma mu modoka. Si bibi ibintu byari byo byose. Abo twiganye bageza aha, ibisindisha ni byinshi. Urumva, abana banjye bakwiye kumera gutya, bakaruta uyu. Ayo makompetisiyo yahagarike kugira ngo ubone umwete wo gusenga. Ibigusindisha, ibikubangamiye, ibikubuza kwegera Imana yawe, kuko umwuka wacu uko tuwugaburira, uko tudusenga, niko tuba dusa n'Imana, kandi bikadutera gukunda gusenga kugira ngo tubone umwete wo gusenga. Ngo ariko ikiruta byose mukundane urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byose. Imana ni urukundo ni two twakiriye. Umuntu wese ngo tugire ngo ikiruta byose, ngo tugire urukundo rwinshi. Ushaka kuba ufite urukundo, ariko uyu mugoroba Imana ishaka kuguha urukundo rwinshi, rwuzuye, urukundo rubabarira abanzi, urukundo rukunda, urukundo rusengera abandi. Nushaka kuba umukozi w'Imana udagifite urukundo rwinshi, urukundo rutwikira, urukundo rurenzaho, kuko nuwo wakiriye, n'usenga ni urukundo. Ikintu cya mbere Imana yuzuza umuntu mu mutima we ni urukundo rw'Imana. Ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Ubabarira uwakwiciye, ubabarira uwakwibye, ubabarira atari uko abikwiriye. Ngo ariko rutwikira ibyaha byinshi. Hari n'ibyo Imana izakubabarira kubera urukundo ufite, kubera ukuntu urenzaho, kubera ukuntu abo wababariye nabo hari uko bazabohoka. Ngo rutwikira ibyaha byose, n'umubi umubona mu bwiza kubera urukundo uba ufite rwuzuye. Ngo mucumbikirane mututotongo, kandi uko umuntu yahawe Imana aba ariko muzigaburirana nk'uko bikwiriye ibisonga. Ngo umuntu navuga nk'ubwirijwe n'Imana, nagabura ibyayo abigabure nk'ufite imbaraga Imana itanga, kugira ngo Imana ihimbazwe muri byose ku bwa Yesu Kristo n'icyubahiro n'ubutwari. Ibyo ukora byose bikore kubw'icyubahiro cy'Imana, bikore kubw'imbaraga zabo. Mbega hano ni nkaho turimo turahugurwa ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu, ngo mumere nk'abagushije ishano. Ntutangaze n'ibyo ubona, ntutangazwe na corona, ntutangazwe n'umuntu mubana ubona yahindutse, ntutangazwe n'ibihe bitoroshye, urukundo rwa benshi rwuma, ntutangazwe n'uko urimo urakora utinjiza, ntutangazwe n'ibibazo ukavuga uti wenda abana bananiye, ariko hari ikindi. Komeza usenge, komeza ukomere, ngo ntubibonemo nk'ishano. Ni ibihe bitoroshye, ngo kubagerageza ngo riri hagati, ngo nikome ryo kubagerageza ngo riri hagati yanyu, ngo mumere nk'abagushije ishano. Icyo ari cyo cyose urimo uranyuramo ni kugira ngo kigukomeze, ni kugira ngo wubake muri urwo rufatiro rwo gusenga, rwo gushaka Imana. Ngo ahubwo munezezwe nuko mufatanije imibabaro ya Kristo, kugira ngo muzanezererwe mwishima bihebuje, ubwo bwiza bwe buzahishurirwa. Ibyo tunyuramo byose, Kristo yabaye umukene, Kristo yarapfuye, Kristo yarazutse, Kristo yambaye urugori rw'amahwa ku mutwe. Kristo yaciye mu buzima bwose, kugira ngo icyo unyuramo cyose nusenga umenye ko ari we wakubanjirije. Amen. Ngo ubwo mutukwa babahora izina rya Kristo murahirwa, ngo kuko umwuka w'ubwiza aba kuri mwe, ngo ari we mwuka w'Imana. Hari ubwiza bw'Imana, ngo murahirwa mwebwe mutukwa ku bw'izina rye. Ngo umwuka w'ubwiza uba kuri mwe. Umwuka w'ubwiza nuzaza udatotejwe, udaciye muri iryo kome, udaciye mu bibazo, ngo ari we mwuka w'Imana. Kenshi twumva agakiza, twumva ibyiza, twumva ibyubahiro, twumva, ariko n'igihe cyo gukubitwa,
n'igihe cyo gukarangwa n'igihe cyo gucurwa haba hari ubwiza bw'Imana uba muri we. Ijambo ry'Imana ngo kuko umwuka w'ubwiza uba uri kumwe nawe. Amen. Hari umwuka w'ubwiza, hari ubwiza bw'Imana buza inyuma yo kunyura muri uwo muriro. Hari ugucurwa, umutayeri yakata umwenda ubucagaguwe ari bwinshi, ari nk'umuntu w'umuturage aje akareba utwo duce yavuze induru akavuga ati kuki umwenda wanjye wawugize gutya. Ariko nyuma yo kugira umwenda wose umuntu akaza produit yarangiye, abona ari ibintu byiza. Wemere ucunagurwe, wemere ukamirike, ariko hari ubwiza bukurimo, hari imbaraga, hari icyubahiro. Uko Imana ifite aho izakugeza niho ukubitika. Amen. Ariko ntuzahera hasi. Izahabu kugira ngo icurwe imera nk'ivu kandi inyura mu muriro. Nibaza ko tuyibajije yatubwira iti hano ni byoroshye. Cyane dukunda ubuhamya tudaciye mu mibabaro kandi ntibibaho. Yesu adapfuye ntiyari kuzuka. Joseph atagurishijwe ntiyari kuba premier ministre. Uwo muriro wose unyuramo Imana iri kumwe nawe. Ngo kuko mutukwa babahora izina rya Kristo, ngo murakeni bakwita ayo mazina ni bakwita imbwa ntuzayitumera umurizo, ariko wowe umenye uriwe. Hari ikimana ngo kuko umwuka w'ubwiza uba kuri twe. Umwuka w'ubwiza ntuzakuzaho udaciye mu mibabaro, utanyuze mu rupfu. Ngo nunyura no mu rupfu, ngo no mu gicucu cy'urupfu ngo Uwiteka azabana nawe. Uri umumama uri mu cyumba cyawe, uri umumama utagihabwa rasi, uri umumama nta kibazo, uri umumama utazi aho kuri yo Minerva tugiye gutangira amashuri. Imana irabanga umwuka w'ubwiza uri kuri wowe. Umwuka w'ubwiza ntuzakuzaho udakubititse. Umwuka w'ubwiza ntuzakuzaho nta kintu kikujegeje. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo muzagegezwa ngo ariko apana cyane. Aho uri ntuzarambarara, nunaterwa nunagwa ntuzahera hasi. Amen. Kuko umwuka w'ubwiza uba kuri abo bantu batotezwa, abo bantu bavugwa, abo bantu bababazwa, ngo ari we mwuka w'Imana. Umwuka w'Imana twaramuhaye twakira Kristo, ariko hari imbaraga ziduhoraho. Iyo watsinze ubwo bugumba, iyo watsinze iyo divorce, iyo watsinze abakwanga, ubatsinda no kubirenga. Haleluya. Ubwo mutukwa babahora izina ryanjye, murahirwa, abahiriwe, abatoranijwe. Haleluya. Ngo ntiyakagire ngo ariko umuntu nababazwa azira kuba umukristo ntagakorwe n'isoni, ngo ahubwo ahimbaza Imana kubw'ibyo zina. Tube fiere kuba abana b'Imana, aba Kristo, n'abatoranijwe, ni ishanga ryera, n'ubwoko bwera, n'ubwoko budakorwaho, butavumwa. Amen. Baramu yagiye kuvuma ubwoko bw'Imana, ariko indogo bihagarara imbere yanga ibona marayika imbere. Uzagutuka wese azabagira afere y'Imana, uzakunaniza ni afere ye n'Imana, uzakureba nabi niwe n'Imana ye. Amen. Ngo ntibugakorwe n'isoni, ngo ahubwo uhimbaze Imana ibyo bakora, ngo kubw'izina ryayo. Himbaza Imana muri ibyo bibazo, himbaza Imana muri ubwo burwayi, himbaza Imana muri uko gutabwa, kuko ntiwatawe n'Imana. Abantu benshi muragaragara kugira ngo bariya banyisi bagize ibi, sibo bagutunze, sibo bakuremye, sibo baguhaye agakiza, abo mukorana sibo bakugize. Amen. Ngo nugakorwe n'isoni, genda na Bibiliya yawe mu mutima, genda n'ijambo, hagarara, rema isi yawe nshya, rema ubuzima bwawe bushya, rema imibereho y'abana bawe mu kwizera. Babizi n'Imana yawe na responsibility yawe, ufite byinshi wakorana n'Imana. Ngo ntugakorwe n'isoni uwo wakiriye, kuko we ntazagukoza isoni. Amen. Ntugakorwe isoni n'ibyo wemeye, ntugakorwe isoni n'ibyo wizeye, ntugakorwe isoni n'ukorera. Ariko tube fier, tube proud. Twirate uwo twakiriye, twirate Kristo. Genda wemye, wambaye neza, usa neza, useka, bisize neza, aho uri hose umenye kuri umwana w'Imana. Ngo nimugakozwe isoni. Birabaje kubona hari abantu b'Imana ugahishuriwe. Be proud of who you are. Turi abana b'Imana, turi ihanga cyangwa ryera, turi utumana duto, turi ubwoko bweranije. Amajyana ngo nimugakozwe isoni no kwitwa abana b'Imana. Ngo nunababazwa kubw'ibyo mpamvu, ntabwo Dawidi ntabwo yigeze akomeza kwambara imyambaro Sawuli yamwambitse, aramurebye aramwambika, ariko hashize umwanya aramureba aramubwira ngo ibi ntabwo mbimenyereye. Ba uriwe, ambara imyenda yera, komeza uyirinde ntikanduzwe.
gendana na, ntugakozwe isoni n'ubutumwa, ntugakozwe isoni nuko uvuga ubutumwa, ntugakozwe isoni n'impano Imana yaguhaye. Hari ibigi bikurimo, hari potential, hari treasure, hari impamya, ibintu byiza byinshi Imana yagushize. Ntugakorwe isoni no kuvuga Kristo, ngo ntitugakorwe isoni no kwitwa umukristo. Nyuma yo guhabwa Kristo, nyuma yo gusenga, nyuma yo kwerekana urukundo, amajambo twahoze tuhugurwa, nyuma yo gufasha abandi, bafyeri umuntu ushobora kutamubwiza ariko akabona uko ubayeho. Genda wemye, iratane Kristo. Nta soni dufite uretse iz'ibyaha byacu. Nta wadukoze isoni, nta watwita uko ashaka, nta wakwita ngo wacangangiwe cyangwa uri umusazi ngo ubyemere. Niwe witera imivumo, ntabazi ibyo akinisha. Uriwe ijambo ry'Imana avuga ngo tugaragara nk'abagayitsi, ariko dutungishije byinshi. Ndakubwira nk'umukozi w'Imana, nk'umwana w'Imana, reka kwisobanura, reka kugira isoni, reka kwiganyira, reka kwijistifya. Umuntu aganira n'umuntu ijambo ry'Imana cyangwa yahura n'abantu barimo akamera nk'uwisobanura. Wowe uzi icyo Yesu yakugiriye, uzi icyo kuba wa Kristo bikugejejeho. Bafyeri yawe, korana n'Imana, atura iby'umugisha muri ibi bihe, atura ibintu biri positive. Uhura n'umuntu wese akabwira ibintu byose nta kigenda, ntituzi ko turamuka. Vuga ibintu bizima. Wirirwa mu kazi ubona abantu utababona, haguruka wemye, genda wemye, shira amanga. Ndagusaba ngo wongere morale, ngo ntugakoze isoni n'ibyo wakiriye. Iyo udakoze isoni uri umukristo, icyo ugiye cyose cyose wumva wemye, wumva uhagaze, wumva bishoboka, kuko nta na kimwe kitashoboka imbere y'Imana. Amen. Nta na kimwe kitexistinga, kitabaho mu bushake bwawe, kuko ufite uhoraho muri wowe. Amen. Amen. Ngo ariko se muri 17 umukristo ntagakorwe n'isoni, ahubwo ahimbaza Imana kubw'iryo zina. Amen. Amen. Ngo kuri 17 ngo ariko se niba rubanziriza kuri twa iherezo ry'abutumwa, tujye kuri 18 ngo kandi niba biruhije abakiranitsi bakizo tubaha Imana n'umunyabyaha bizaba hehe. 19 ngo nuko rero kuri 16 niho turekeraho, ariko ngo umukristo ntagakorwe n'isoni, ngo ahubwo ahimbaza Imana kubw'iryo zina. Ndabusaba ngo mwumvire ijambo nkaho ari prophetic. Nitukababazwe nuko abantu bagutuka, ntukababazwe nuko ugendana Bibiliya abantu bakajyaniza. Nuko kera abantu babonaga umuntu w'umurokore bikitwa nkaho nguriya ninzakagendana, uriya yambara ibi, undi yasagute. Wowe n'umutima wawe sabana n'Imana muri ibi bihe, kandi ugende wemye nk'umukiranutsi, nk'umwana w'Imana, kandi wumve ko uhagaze mu cyuho cyabawe n'ibyawe. Nta kibi kizakubaho, nta kizagutungura, kuko uri wa Kristo. Nta karande zizagukurikirana, nta mivumo izakurikirana abawe n'abagukomokaho n'ubuzima bwawe. Uri umucyo kandi umurikira benshi. Amen. Nk'uko ijambo ry'Imana ngo twakiriye urukundo narwo ruzakwira muri bose. Ku bwacu niyo umuntu umwe yahagarara, igihugu cyacu kizaba mu mahoro, imiryango yacu izagera kure, tuzatera imbere, ibyiza byose ariko ntitugakorwe isoni n'iryo zina. Nuko abantu twaripfubishije umuntu wese mu izina rya Yesu, akantu kose twamugize nka uncle wacu cyangwa data wacu, ariko data aracyakora, imbaraga z'Imana ziracyakora. Dukorwa isoni n'iryo zina kuko tutagendera mu mbaraga zayo. Imana iratubohora, Imana iracyakiza uburwayi, Imana iracyagendana n'abantu, Imana iracyavuga, Imana iracyakora ibitangaza, Imana iracyashira inzira aho zitari, Imana iracyatanga ubuhamya bushya, Imana ishaka no kuzura ibyo byawe byose byapfuye no muri ibi bihe. Ariko ntugakorwe isoni kubw'iryo zina. Cyesha abantu bakorwa n'isoni kubera bavuga ati ntinze mu bibazo, ninze mu igeragezwa, ntinze mu butayu, babari abantu tibi havumwe abatuka umuntu ari mugeragezwa. Nta mpamvu yo kwitiranya amazina mu YouTube, mu ndirimbo, ibintu byose bikamwa mw'incyuro. No who you are. Uri friend w'Imana, uri inshuti y'Imana, uri wa Kristo. Ntabwo uri w'iyisi, ntabwo uri hano kwisobanura, ntabwo uri hano gupinzanya, ntabwo uri hano gukompetingana, uriya yabyaye abatwaye hanze ndererere nanjye. Oya, uri wa Kristo kandi Imana izakuyobora, Imana ibaho umugisha. Murakoze. Ngiye kuba mvugaho nk'uko bajene cyangwa abandi tungana, nuko kugira ngo ugere ku cyiza cyangwa ugere ku cyo ushaka, ugomba kubanza kubabara, ugomba guca ku muriro, ugomba kubanza kuba umucakara mbere yo kuba boss. Ni ukuvuga ngo nimba wabonye amanota mabi, ntuzatinye kuzasubiramo kubera ko ufite experience.
cyangwa n'undi mujene nibakwirukana ku kazi kubera bino bintu bya covid, ntuzatinye gusubiramo kuko uzaba ufite experience y'ukuntu uzaba ukora. Ntabwo uzatinya, ntabwo uzakora nawe nk'uko wakoze ubushize. Ikindi ni uko bavuze hano ko ko tugomba kwirinda ibidukura mu busabane bw'Imana, ibisindisha. Natwe ku bajene cyangwa abakiri batoya, tugomba cyane cyane kureba ku nshuti zacu tugendana, kubera ko abajene kenshi usanga bafite abashuti benshi bakabarangaza bakabajyana mubi. Ukaba ufite umwana wawe warajyanye muri interna kugira ngo yige abe mukuru, abe mature, ahubwo akavanaho imico mibi, ugasanga anywa itabi, anywa inzoga. Rero tugomba kureba neza abo tugendana nabo, kandi ndetse n'ibyo tureba ku mateleviziyo no ku matelefone. Kandi murakoze. Arakoze yani, nibyo koko hari byinshi cyane bishobora kudusindisha nyine bikadukura mu busabane n'Imana, ariko nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze ngo kuko turi ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana mu buryo bwinshi, reka dukoreshe ibyo Imana yaduhaye koko kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Dusobanukire igisonga no kuvuga ni umuntu Imana yaduhaye ibintu byayo hano ku isi kugira ngo tubikoreshe ku icyubahiro cyayo, noneho nyuma tukazatanga uko twabikoresheje, tukazasobanura uko twabikoresheje. Sobanukirwa rero ko ibyo ufite byose ugomba kubikoresha kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro, kuko izakubaza impamvu yabiguhaye. Ntabwo izakubaza imodoka watunze cyangwa amazu wabayemo, ahubwo izakubaza icyo wayakoresheje. Ese ayo mazu wayacumbikiyemo abantu nk'uko tuhoze tuvuga? Ese iyo modoka uhitwaramo nibura abadafite intege cyangwa abatishoboye? Ese ubwo bushobozi Imana yaguhaye ubukoresha kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro, cyangwa ubukoresha kugira ngo ukandagire abantu? Hari igihe rero cyo kwegera Imana, hari igihe cyo kwigarukira. Iyo tuyegereye rero idufasha kugira ngo dusobanukirwe ko impamvu turiho nicyo tugomba gukora. Twarangije dusoma muri Petero nanone igitabo cya mbere cya Petero, igice cya 2 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5. Haravuga ngo nuko rero mwiyambura igonwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose, mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, ngo kugira ngo abakuze abageze ku gakiza, niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza. Ni mumwemere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi. Namwe rero mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Imana yacyabwa icyubahiro. Nibyo koko hari kugarukira Imana, ariko hari no kwisuzuma ngo twiyambure ibitari iby'Imana. Twiyambure indirimbo ya healing harya, ngo twiyambure ibitari iby'Imana, mwambara umwenda wera. Iby'Imana birangwa n'urukundo, ineza n'imbabazi. Umva icyo ngusaba, mu mwuka ubwenge no guhishurirwa, ndusheho kukumenya. Urumva ko iyo ndirimbo iravuga ngo twiyambure ibitari by'Imana. Uvuga ngo tugomba kubanza kwisuzuma ko iyo tugarukiye Imana kugira ngo tuyegere, uko Imana ni Imana yera, hari ibintu tugomba kubanza kwiyambura. Nitumara kubyiyambura ngo icyo gihe niho tumere nk'impinja noneho zivutse zishaka amata buri gihe, ngo mwifuza amata y'umwuka adafunguye, ari ryo ijambo ry'Imana. Nabivuze ngo umwanya w'ijambo mu buzima bwawe niwo mwanya Imana ifite mu buzima bwawe, ngo kugira ngo nitumara kubona ayo mata
twiyambure hanyuma tugire inyota y'ijambo ry'Imana yo kugendera mu gukiranuka, ngo kugira ngo abakuze ayo mata dufata abakuze abageze ku gakiza kuzuye, abageze kuko ntibihagije kwakira agakiza gusa, kuvuga ngo nakire Yesu umwami n'umucunguzi wanjye n'agasuku yibibwiye gutya yabisubiramo, ariko ntabwo bihagije. Hari icyo ugomba gukora, ni processus. Hari icyo ugomba gukora, ugomba kwiyambura ibyo bintu byose tubutajya mu busabane n'Imana. Ngo niba koko mwarasogongeye aka gakiza, mwarasogongeye yuko umwami wacu ari mwiza, ngo noneho nitumara kwiyambura, nitumara kugira iyo nyota, tukamara kubakwa koko, tukagira inyota y'iby'Imana, tukagira ugakiza kuzuye, tuzongera no tumwegere, ngo tumwegere noneho, kuko icyo gihe nta kitubuza kumwegera. Tumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu. Yesu yaje hano mu isi, ariko abantu baramwanze, kandi yarabagiriraga neza, akabagaburira, akakiza abarwayi. Nta kintu kibi Yesu yakoze. Ariko abantu ko nyine ubwami bw'Imana bwaje butandukanye n'ubwami abantu bari bafite bwo bwibone, bwo kwishyira hejuru, bw'ubunyedini. Yesu yishwe n'abanyedini, yishwe n'abantu bitwa abafarisayo, bitwaga nibo bagiye kumucira imanza, kandi bitwaga ngo ni abantu bakorera Imana. Ariko kuko yaraje akabereka inzira nyayo, kuko avuze n'igihe nzira n'igihe kuri n'igihe bugingo, ntiyashobora kumvikana nawe. Ngo nitumwegereho, niwe buye rizima ryazwe n'abantu, ngo ariko ku Mana ryatoranijwe nk'iry'igiciro ryinshi. Namwe rero ngo tubone kubakwa nk'amabuye mazima, ngo kugira ngo mube inzu y'umwuka. Iyo tuyegereye tukubakwa, duhinduka inzu y'umwuka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo imibiri yacu ni ingoro y'umwuka wera. Ntabwo umwuka uhita uhinduka ingoro y'umwuka wera ukimara gukizwa. Oya, hari processus. Umwuka wera ahita aza kuba muri wowe, ariko ugomba kumureka akagenda ahindura ibintu bitari byo. Nibyo bya bintu by'igono, by'uburyarya, by'ishyari usanga byuzuye no mu bakozi b'Imana, no mu bana b'Imana. Usanga abakozi b'Imana batavugana. Ubwo se ibyo ni iki turimo? Imana iravuga rero ngo twegere, twubakwe. Abakozi b'Imana bari aho ngaho ariko batanaganira, ahubwo umwe arimo gupanga ikugirira n'abundi. Ubwo se ibyo kuko bikwiriye ku bana b'Imana, ariko nitwegere ibuye rizima ryari ryatoranijwe ry'igiciro cyinshi, tuzubakwa nk'amabuye mazima, kugira ngo tube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi. Abatambyi bafite umurimo, abatambyi basengera abana, batamba ibitambo by'umwuka gishimwa n'Imana. Ese ibitambo muri iki gihe ni bimeze gute? Ntushobora gutamba igitambo cy'umwuka utari umunyamwuka, ntibishoboka. Niba ugenda muri by'uburyari, ugenda uvuga abandi, ugenda usebya abandi, ntabwo ushobora kuzura imbaraga z'umwuka. Ariko Imana yacu yabwa icyubahiro, iravuga ngo ni nyembabazi, kandi imbabazi zawe zihora zitwungukira. Ngo nitumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ry'igiciro cyinshi. Uwo ni wo Yesu, wa wundi twavuze utuma twinjira ahera n'ahera ku bw'amaraso ye. Wa wundi twavuze ngo niyo twababazwa kubwe, ngo nta kibazo, kuko umwuka we ari kuri twebwe. Ngo igihe azahishurirwa, natwe tuzahishurwa. Ngo ibyo bitambo bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Nta kindi wakora cyose, icyo wakora cyose ukikoresheje mu mubiri ntacyo byaba bimaze. Igitambo cyose watanga, niyo wajya kwiyiriza gute, niyo wajya ku musozi uwenga ugiye, ariko ubikora mu buryo bw'umubiri ntacyo biba bimaze. Ariko niba ukoze uyoborwa n'umwuka w'Imana, kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Reka rero kuko twegere Yesu, twiyambuye ibyo bintu byose, ari we buye rizima, noneho tubone kubakwa. Iki ni igihe cyo kubakwa, nshuti zanjye. Ni igihe cyo kwitegura, ni igihe cyo kubakwa k'umugeni ukwiriye, kugira ngo Yesu nazagaruka azasange twiteguye, azasange dusa neza. Ariko ni igihe cy'ibikorwa, twabivuzeho. Ni igihe cyo kugaragaza ibikorwa by'urukundo, ni igihe cyo kugendera mu mirimo myiza. Ibyo byose nibyo bitambo by'umwuka bishimwa n'Imana. Bya bindi wowe utariye ariko ukavuga uti ngiye uriya namugaburira, ukagaburira uriya kandi wowe utariye, ukamwambika kandi wowe utambaye, igitambo kizima gihesha Imana icyubahiro. Imana idufashe, kuko ntabwo byoroshye, ariko turi kumwe n'Imana. Twiyambura ibyo, tureke noneho tugire ibyo byose kugira ngo ushobore kubigeraho. Nuko ufite ya nyota koko, ya nyota y'ijambo ry'Imana. Ese ugira inyota ingana gute? Imana idufashe, kandi irahari, yiteguye kudufasha kugira ngo duhinduke ku bitambo bizima bihesha Imana icyubahiro. Amen. Amen.
twasomye ni kuri Pierre wa mbere kabiri igice cya kabiri kandi kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 5. ngo nuko mwiyambura igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishari no gusebanya kose ngo mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranijwe riba igiciro cyinshi namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera mu gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo amen. Ndaza kuvugaho kuri ngo nimwegere niwe buye rizima nibavuze ngo wakire ni mu kwagusenga niwe ribuye rizima niwe rifatiro inzu yubatse gukomera kwayo cyangwa kuzarama kwayo ni munsi y'ubutaka ni bya byuma babanziriza hasi nibyo bituma inzu ya etaje ikomera natwe nitwubaka muri iryo buye ijambo ry'Imana ngo nimumwegere niwe buye rizima nyabavuze ngo nitumwakire ni kwa kukwegera Imana kwa kwegera Yesu kwa gutindana nawe kwa kugusana kwa kwiyeza ngo kandi ryanzwe n'abantu ngo ariko ku Mana ryaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi uko twegera Imana niko natwe tuzaba bagaciro uko twegera Imana niko n'abantu bakora amanyanga mafuti mutazahuza ntabwo ubereyeho gushimisha umwana w'umuntu kuko hari ibuye rizima hari ibuye ryejejwe wegera si ukwanga abantu ariko hari abantu Imana izavana ku ruhande rwawe hari abo izagutandukanya kubera umuhamagaro gufitiye uzakora iki Imana yakubwiye cyangwa yagusabye ntabwo ari umuntu wari we wese cyangwa umuhanuzi cyangwa iki ukuyobora ni ryabuye uzaba wegereye nawe rizatuma nawe bamuzima ngo ryanzwe n'abantu kandi ari ibuye ry'ubuzima ngo ariko ku Mana ryari ryaratoranijwe gakiza kaje wari ubuzima niba abantu baranze Yesu bivanye na rya verse twasomye ubwa mbere ngo abantu ntibakwanga ntibikagukoza isoni ntuzashimisha abantu bose ntuzashimisha umuryango wose ikintu cyose ubonye abantu bakugiye kure bitaguturutseho komezanye n'Imana kuko ntuzasinda nk'uko abandi basinda ntuziba nk'uko abandi biba ntuzanareka kuvugisha ukuri ngo nuko abandi bakavarenga kubera inyungu zayo nuzagendana n'abantu bafite utuntu tw'ubutindi tw'ubucakura cy'ubutiriganya atari ko nawe umeze ijambo ry'Imana ngo mwegere ibuye rizima ngo ryanzwe ngo ariko ku Mana ryaratoranije bizatuma nawe uba agaciro bizatuma nawe uba ifeza rifite umumaro bizatuma nawe uba veso cyangwa igikoresho kizima gifite umumaro mu bihe bisa nk'ibi muri urwo rugo mu bihe bisa nk'iba aho uri hose kubera kwegera ibuye rizima nawe uzaba umuzima urugo rwawe ruzaba ruzima abana bawe bazagendera mu nzira ijyanye business yawe izaba nzima amen kubera ko ngo uzaba uw'igiciro cyinshi amen kubera uri munsi y'iryo buye n'iryo buye ryaranzwe ngo ariko imbere y'Imana ryaratoranijwe ikintu Imana yatoranije niwe Yesu imuzanye ku isaranzwe natwe tumwubakeho natwe tumwegere hano nibavuze kubaka gusa tumwegere hanyuma natwe tuzaba b'igiciro natwe tuzazana ubuzima kuko nawe ni ubuzima amen ngo mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka tubakwe muri iryo buye nitwubakire ku mukisenyi nitwubakire mu byondo nitwubakire mu bitaka ibuye ni Kristo ibuye ni ijambo ryayo ibuye ni umwuka w'Imana nitwubake mu bigambo nitwubake mu manjwa nitubake mu matiku nitubakwe mu mitima mibi nitubakwe mu ntego mbi nitubakwe mu bitekerezo bibi mindset z'abantu b'Imana dukwiye guhindura amen twubakwe nk'amabuye mazima atari amabuye yapfuka kuko n'amabuye hari abakomeye hari n'andi adakomeye ngo ikindi ngo n'ubwoko bw'abatambi ngo nk'amabuye mazima ngo kugira ngo mube inzu y'umwuka haleluya amen kuzaba inzu y'umwuka nukubaka muri iryo buye ibuye ritanyeganyega ibuye haleluya ibuye ryafatishije imfuruka ibuye nabubatsi basuzuguye ngo ariko ku Mana byaratoranijwe amen ndakwifuriza nawe gutoranywa n'Imana ndakwifuriza kuryegera iryo buye ndakwifuriza gutindana nawe ngo kugira ngo ube inzu y'umwuka ngo n'ubwoko bw'abatambyi kuba umutambyi si amavuta gusa si kwitwa pasiteri niwegera Kristo nutindana nawe nubana nawe uzaba ibuye rizima uzaba uw'igiciro haleluya ikindi
ngo uzaba inzu y'umwuka, uzaba ubuturo bw'Imana Amen. kubera kwegera Kristo. Ikindi, uzaba ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Kristo. Iyo twegereye Imana, ibyo dukoze byose biba nka perfume, biba nk'umuhumuro mwiza utambira Imana. Ngo uzatamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu. Bivuga ngo hari ibitambo dutanga Imana ntibyakire kubera ko tutegereye Yesu, kubera ko tutabaye ab'igiciro cyinshi, kubera ko tutabaye abubatse mu mabuye mazima, kubera ko tutabaye inzu y'umwuka. Ushaka kujya kuririmba, ushaka kujya kwigisha, uri ingare, cyangwa hari ibyo utatunganije iwawe, cyangwa hari abaturanyi mutabana neza, cyangwa abo mukorana, cyangwa hari icyo utarakemura, cyangwa hari utasabye imbabazi, cyangwa hari uwo waheranye wambuye utarajya kumusaba imbabazi, niba utarabona icyo akantu kose tunu dutwo, niba utarakiranuka ntacyo biba bimaze. Kuko hano ijambo ry'Imana rivuga ngo bishimwa n'Imana. Ndakwifuriza gukora ibishimwa n'Imana, ndakwifuriza gukorera Imana ushimwa nayo. Ngo muzaba abatambyi, ubwoko bw'abatambyi bwera no gutamba ibitambo by'umwuka. Uzabanza ube igitambo cyera gishimwa n'Imana, ubwoko bw'abatambyi ariko bwera, bwejejwe. Amafaranga ufite arejejwe, izo ntebe wicaye mu rugo zirejejwe, ntago ari izinyibano. Amabiju wambaye, niba uri umumama cyangwa iki, niba ari nibyo mu buraya, saba Imana imbabazi unabyeze. Muzaba ubwoko bwera bw'abatambyi babaho ubuzima bwejejwe. Birashoboka kuba muri iyi si uri umukiranutsi kandi ugakira, kandi ugakora business, kandi ugakorera Imana, umunyakuri, umuntu nashaka bikuzize. Ubwoko bwera bw'abatambyi. Ikindi, bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Kristo. Ibitambo by'umwuka bitari ibitambo by'umubiri, bitari ibitambo byo kwerekana, bitari ibitambo byo gufasha umuryango, bitari ibitambo byo gukora business ngo utungishe umuryango wawe, bitari ibitambo byo kwiba abantu b'Imana cyangwa no mu maturo, bitari ibitambo by'ubusambo, bitari ibitambo byo guteranya abantu kubw'inyungu zawe, bitari ibitambo by'ubuhanuzi bw'ibinyoma uva mu nzu ujya mu yindi uteranya umugabo n'umugore, ngo uyu mugore ukabwira umudamu ngo aho siwe, ngo si Imana yamwandikiye. Bitari ibitambo byo kwirwanira, bitari ibitambo ubesha message atari Imana yakubwiye. Ngo ibitambo bizima bishimwa n'Imana ku bwa Kristo. Ese uyu munsi urashimwa n'Imana ibyo ukora, aho ugiye, icyo ukora, ibyo ugamije, ibyo utekereza? Ndabifuriza kuba inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana, ariko mubanze mwubakwe kuri ayo mabuye mazima, amabuye adasaza. Kandi ayo mabuye nuyubakiraho, n'abagukomokaho bose bazayubakaho, n'Imana ibarinde, Imana ibaho umugisha. Amen. Murakoze. Okay. Ngira icyo mbivugaho. Yego ntabwo ushobora kuba umwere, ariko ushobora kugerageza, ariko ntabwo bivuze ko ugomba guhora ukora icyaha buri munsi ugasaba Imana imbabazi. Ariko tugomba rero kwihana, kuba uburiganya bwose, tukareka uburyarya, tukareka kuvuga nabi ku bajene, tukareka kuvuga nabi inshuti zacu cyangwa kubateranya. Kandi ikindi no kugira ishyari nk'abajene, ko abantu benshi bakunda nk'inkweto, akagira ishyari ko afite urukweto rwiza, imyenda myiza. Ibyo rero nitubireka tuzakundwa n'Imana, dukundwe n'ababyeyi kandi n'abantu, ndetse nimba n'umunyeshuri n'umwarimu wawe azavuga ngo uriya mwana ijya akorana n'ibyo. Reka kandi nk'abajene cyangwa abakiri batoya, ko tugomba guhora twiyeze, kako ushaka kuvuga iki? nyine ari kimwe. Nuko wize uvuga ibyo washaka kuvuga. Okay, ibyo nashaka kuvuga ni uko nyine ko tugomba kwiyeza aho tujya hose. Okay. Imana imuhe umugisha. Ni ukuvuga ngo hari indangagaciro z'abana b'Imana, hari indangagaciro zigomba kuturanga, waba uri mukuru, waba uri umwana, waba ukiri mutoya, hagomba kubaho itandukaniro. Ndumva ari nabyo tugenda turangirizaho, kuko iri jambo ry'Imana twashaka kuganiraho uyu munsi. Twaravuga ngo koko niba tugarukiye Imana turayegera gute, turasabwa kuyegera. Ese turayegera gute?
turayegera dusobanukirwa abo turiho, dusobanukirwa ko nta yindi nzira atari guca mu maraso ya Kristo, kuko niwe waduciriye inzira, niwe mutambyi mukuru, kandi ntituri twenyine, dufite umwuka wera. Niyo mpamvu ariko hari ibyo tugomba kwiyambura, ibi byose bitubuza kugira ngo twegere Imana. Hanyuma ariko noneho nitumara kubikora ibyo ngibyo, tuzarangwa n'ibikorwa by'urukundo, ya mirimo myiza turashobora kuyigenderamo. Muri makeya nibyo twagiye tuganiraho nubwo twasomye ahantu henshi, nuvuga ngo tugarukire Imana, tuyegere, kuko niyo nzira. Yesu ari we nzira atuma twegera Imana kubw'amaraso ya Yesu. Nta bindi bitambo dukeneye gutanga uretse ibitambo bihesha Imana icyubahiro. Ariko kugira ngo ibyo bishoboke, ntabwo watanga ibitambo bihesha Imana icyubahiro utarahinduka inzu y'umwuka. Hinduka inzu y'umwuka. Kugira ngo uhinduke inzu y'umwuka, ni uko ugomba kuba ufite inyota ya mata y'umwuka, ijambo ry'Imana ridafunguye urikeneye ku munsi ku munsi, kugira ngo usobanukire ubushake bw'Imana, ushobore kugendera mu nzira y'Imana. Uzahinduka noneho umuntu utamba ibitambo bizima, ibitambo byera. Waba ukiri mutoya, waba ukuze, hari ibitambo byera bishimisha Imana, nibyo Imana ikeneye muri iki gihe. Hari ibikorwa by'urukundo n'imirimo myiza ikenewe kugira ngo abo hanze, abataramenya Imana bayimenye, batume noneho nabo bitume nabo bagarukira Imana. Ibyo ni cyo jambo twaganiriyeho, kugarukira Imana. Twabivuzeho ubushize, ariko uyu munsi twari kuyegera. Turayegera gute? Tuyegera duciye mu maraso ya Kristo. Niyo mpamvu wowe wari utarashobora no kugarukira Imana, misobanukirwa yuko niba unagarutse kugira ngo wegere Imana, ushobora kugendera mu muhamagaro wawe Imana yaguhaye, ukeneye Yesu mu buzima bwawe. Muhamagare mu buzima bwawe, aze mu mutima wawe, umwakire, kuko niwe mwami, niwe uzi gahunda y'ubuzima bwawe. Niba ushaka kwakira Yesu mu mutima wawe, subiramo isengesho, uvuge ngo mwami Imana, sobanukira urukundo rwawe, nakiriye Yesu nk'umucunguzi wanjye n'umwami wanjye mu mutima wanjye. Ngwino uyobore ubuzima bwanjye, unkoreshe, ngendere mu bushake bwawe. Urakoze ko unyumvise, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Wowe rero wakira ugakiza, ndabwira ngo ubaye umwana w'Imana, ukeneye kwegera Imana. Ni intambwe ya mbere, niwo ugomba kuyikora. Ariko nawe warukijijwe, ariko ukabona yuko urimo guca mu bihe bikomeye, ukibaza yuko ari ibintu bidasanzwe. Ijambo ry'Imana tuye ko atari ibintu, ntabwo ari ibintu bidasanzwe. Ngo ikome turimo gucamo, umuriro twaba turimo gucamo w'ibigeragezo, ni ibituma twegera Imana cyane, ni ibituma turushaho gusobanukirwa ubushake bw'Imana. Ngo ntubabare, ahubwo wishime, ngo kuko Yesu nahishurwa, nawe uzahishurwa mu bwiza bwe, azakwambika ubwiza bwe. Nibwo Pastor Viviane yavuze, urimo guca mu ikome ry'umuriro kugira ngo hazavemo zahabu nzima. Reka rero gucika intege, ahubwo komeza wegera Imana. Uko ibigeragezo biza, bituma twegera Imana cyane kurushaho, none tukayisobanukirwa cyane, tugasobanukirwa n'ubushake bwayo ku buzima bwacu. Imana ikomeze ibagirire neza. Turarangiza ikiganiro cyacu tubifuriza umunsi mwiza, tubasabira kugira ngo iki cyumweru muzagenane n'Imana, muzegere Imana kurushaho. Hari uko wayigarukiye, ariko yegere cyane, shaka umwanya uhagije, reka gusinda n'iby'isi. Twirinde ibisindisha, niko batubwiye, twirinde ibidusindisha bituma tuva mu busabane n'Imana, ahubwo twegere Imana kugira ngo idushoboze kuba mu busabane bwayo, ariho mu masengesho. Turimo mu masengesho, bamwe minsi 40 abandi bagiye kwitangira, ariko ndakubwira ngo muri iki gihe cyo kwegerageza wegera Imana cyane, nayo izakugirira neza. Imana ikomeze ibagirire neza kandi bafashe. Wewe warucitse intege, subizwamo imbaraga. Wewe warurwaye, kira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, kuko Imana irakiza. Imana yacu nitubabara ibyaha byacu byose kandi igakiza n'indwara zose. Turayishima rero kandi tuzahora tuyishima. Reka turangiza tubatureho umugisha, twese hamwe dusenga, tubatureho umugisha. Hanyuma mama yani Pastor Viviane araza guclôture. Reka dusenge tubaturaho imigisha y'Imana muri iki gihe, ibane namwe muri iyi minsi ya nyuma y'umwaka, ibakomeze, ibashoboze mu byo barimo gukora, kandi
ibayobore muri uru rugendo. Abasore inkumi ibane namwe, ibakomeze, ibahe kumenya guhitamo, ibahe gutinya icyaha. Reka habeho umwuka wo gutinya icyaha wamanukireho, kugira ngo mukomeze urugendo neza, kugira ngo mugarukire Uwiteka aho mwari mwaracitse intege, mwongere musubize mu imbaraga. Namwe bakozi b'Imana, Imana akomeze ibagirire neza, ibiteho muri byose. Abarwaye mukire mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Reka tusabe Pastor Viviane asenge arangiza. Mwami, tugushimiye ijambo ryawe, tugushimiye ko ari rizima, tugushimiye ubwoko bwawe, tongeye tubahesheje umugisha mu izina ryawe, ubahe kubaka mu mabuye mazima akomeye, kugira ngo Mwami nabo ngo umwuka wawe ngo babe ubuturo bw'umwuka wera, kandi bagire ubuzima kubw'iryo buye, kandi n'ibitambo byabo Mwami ngo kugire bibe bishimwa mu maso yawe. Wongere utera intege abakojejwe n'isoni n'ibyawe, wongere utera intege abaguye, abacitse intege, wongere Mwami utera intege abari mu bisindisha bagiye kure yawe, ubigarurire mwuka wawe w'imbaraga, agendera ingo, agendera igihugu, agendera itorero, agendera ubwoko bwawe, agendera abarwayi, agendera abari muri prison, agendera abakenye muri ibi bihe, agendera abataye akazi, agendere ababoshye ubabohore. Ugendere Mwami ubwoko bwawe, tubaturiyeho umugisha, tubaturiyeho ibyiza byose, tubaturiyeho iyo abana babo kuzatera imbere, kuzatsinda mu mashuri mu izina ryawe. Tubaturiyeho Mwami amago kugira amahoro, umunezero, kugubwa neza. Tubaturiyeho umwuka wo gusenga nk'uko ijambo ryawe rabidusabye. Urukundo rwawe rubuzure, umusharira wose uri mu mitima yabo usenyuke mu izina rya Yesu. Amahoro yawe yuzure mu bwoko bwawe, mu bana bawe, mu bakozi bawe, ndetse Mwami no kunyurwa no kugushimira muri byose. Wongere uhembure ubwoko bwawe, wongere uhembure imiryango, wongere uhembure itorero, ukiza abafite Mwami uburwayi bwose bwa kanseri, abihebye, aba HIV, abafite ababyaye abana bafite uburwayi budasanzwe cyangwa bwo mu mutwe, bakize. Imbaraga zawe zigendagende n'ibitangaza byawe bikore. Tugushimiye kubw'ubuhamya bwinshi, tugushimiye ibyo ukomeza ukorera abahombye, wongere ubagure, wongere ubazamure, wongere ubashibure aho baheze. Mwami urakoze kubwo guhembuka kw'abantu bawe, cyubahiro cyawe Mwami kikwire hose, ugendere hose abihebye, abagiye kwiyahura, abaheze mu byumba, abasore bacu, urubyiruko, bagendere Mwami. Turanga imbaraga zose z'umwijima zitera abana, zitera mu biyobyabwenge, mu butinganyi, mu bidafite umumaro, mu bibashira kure yawe. Ndetse unatubabarire nk'Abanyarwanda, nk'Abakristo, nk'abantu bawe, mu manyanga, muri corruption, mu dafite icyo bidutwaraho. Dusabiye ubupfura mu bwoko bwawe n'ubwiza bwawe n'ubunyangamugayo, nk'uko Munyarwanda byamuranze n'umuntu wari we wese ukuzi. Tugaragaza umucyo wawe n'ubwiza bwawe n'urukundo rwawe kubera kubaka kuri iryo buye. Cyubahiro cyose kikugarukire mu izina ryawe, amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Zongera kubona mu cyumweru gitaha, kandi Uwiteka agumane namwe aho muri hose. Amen. Bye.